Bebe wayibonye se? Nabibonye. Iyi ni igoma waruno. Kuba byibagiwe. Agaskire biteba yashize. Kanoninga fresh nkanya. Numukunzi. Akina. Mano, ora io mi affido a bere originali. Questa lascia. Sina vicino. Naho mukanya uretse gato. Man, vip. Acyakura umwotsi. Hari ibintu nanga ngiye ngahura nkabyo. Turavuze nkaho zimbaza ikibundi wa kintu. Nkaho mumbaza ikibundi. Bebe marwa rwende Uretse ndakwiyamye. Ubundi ibi boroso bazizanyemo. Ibi bintu zo babizanyemo man. Reba ubuzima bw'Imana muri yigira urukweto sinyambara. N'amashereke sakoshi yasinga mukama. Man, reka mfashe ibintu. Kuramo inkweto ujye kwishyura bya twanguye byose. Hano wananje. Tano kwiyamye man. Ariko ntacyo azumbya. Kuramo byose none. Mugiye kuramo inkweto. Kuramo n'ipantaro. Umucika man. Reka nkubwire. Ndumva man hanjuru wampunga tuza. Umva man. Usigaundaza bareka. Hey! Turieni. Tebya. Mokwejo. Kwanza mwiki hano hasi. Ngira babo. Hasi. Afana. Hasi. Nuyu. Afana nuyu. Hasi. Afana nuyu uyu. Ese kutumba vipi sana? Kuki muryango Afana nuyu. Afana. Wewe bite. Afana nuyu. Baramwe ibiyobwa ntaso. Nawe umukobwa w'umwana. Nuyu wabimaye nuyu. Arabigurisha. Afana. Afana. Kora babusi. Ibi Banyu kashobotse we. Afana nuyu kuri aswetu gaga. Nyamaza wewe. Wewe tulia. Wewe pumbavu. Soni mwebwe. Urumaji. Uyu. Wewe nyamaza pumbavu wewe. Sikia. We. Gashoje. Kabanyamagana. Kabanya limitete. Soni. Sonja mu biyobwa. Simama wewe. Simama. Mubanze Turasona tukiziri. Fata icyo kizibiti tu. afanye wantega nibura amatwi umunota. N'uyu nguyu Niwe wasaye byemera. Aba nyamaza avuga umuntu umwe. Nibye yabinywa ntabeshye niwubinywa afande. Nta bisobanuro dushaka. Twende kwenye station niho niko bimeze. Twende. Uburenganzira bwo kutagira icyo muvuga mu gihe mutari mwabona ubunganira mu mategeko. Twende. Ugende. Magara. Buri muntu inyuma yundi. Mufate hano kongo. Fata hano. Twende. Nyiranguranye noneho umaze kwifata neza igisigaye murajya muri kasho tuziga ku byanyu neza kereka niba wari ufite ikibazo. Afanye njye mfite ikibazo rwose. Icyo kibazo njyewe ntabwo nywa ibiyobyabwenge. Nahanyuze ndi gutambuka mbasanga bari kuruma ariko simbicuruza ntabyo nywa pe. Niyo mwajyana muri laboratoire mukampima ibyo bintu ntabwo bikoresha. none se wisanze muri bano nahanyuraga mpura nabo kuko dusanga tuziranye. Baramfata banywemo n'inkweto. Abapolisi bagenzi be bamfashe basanze turi kurwana. afande uyu muntu arabeshya n'ubwo Imana arabeshya ngo nta kiyobyabwenge ngo ahubwo niwe kiyobyabwenge niwe kiyobyabwenge uri mu mujyi wa Kigali wowe nyine ubicuruza nta n'undi. So wazanye muri ibi bintu so wazanye so sanzakana keza ndi mu ishuka tuma amashuri yanjye
sosanze nabaga mu wa mbere no kuri Imana nabaga no wa mbere none ishuri nararitaye yo kwirasa kandi akokora dali biraro kubera uyu muntu napandi do nicyo bwenge kigendera uri bafana no kuri Imana genda ringana ngo mujye kuri musigarane ngo umuri wakora n'ibintu yo kuri baba yitse reba no kuri wallahi no kubibona fanda subibona ariko reba mbese ko mutangiye kuko ariko afande maze ntabwo ari baburana afande kureka ibiyobyabwenge no kujya kubicuruza no kubihatira abandi umva mubwire umusore hano ntabwo ariho baburanye mureka ayo matiku yanyu mwe mugiye muri kasho igisigaye muzagezwa imbere ya parike muburane afande mucire muri kasho wowe wenyine twebwe ngo turi wowe se uri kumwe n'abandi babafatiye hehe se bamufatanye bari kumbeshyera nta kintu na kimwe mwafashwe igisigaye muragezwa imbere y'amategeko hazakora kandi ndi kurenga hasi ubu ntabwo ubona ko nonese niba uri kuvuga kuri kurengana amategeko azakureka igikora ni ibimenyetso nugaragaza ibimenyetso bikagushinjura uzarekurwa uko savani ngiye mu maraso bagiye kujura si uko ko ndamubwira koko bw'ibyo byashoboka iyo abandi bagiye mu ishuri bajya mu biyobyabwenge ntabwo nigeze nywa ntabwo nisunura ibyo bamufatanye yari ikaramu singibi ibimenyetso turabifite hano byose singibi ibi ngibi se ni ibyari biri hano muri ofisi mwe mugiye muri kashe ibindi tuzabivuganira samara mfite akabazo mwari dufite ikibazo byarangiye nibyo nshaka kubabwira abavandimwe jewe ndabyemera nanjye kumwitaye kubera yumva n'uwabinzanyemo ariko ni ukuri kw'Imana nkora igishoboka byose ngo mbireke bikanga uzi ubuzima mbaye amafande ni bubi cyane ni ukuri nk'abantu b'ababyeyi mumfashe kugira ikintu mukora ngiye muri ubu buzima ndabona hamwe n'ukuri kurara ibiraro kurya capati nibye ku telefone ndacomora fande ubu ntabwo ari ubuzima kuki udakora ngo witeze imbere ukava mu biyobyabwenge si ukwera umugabo se ibyo ngibyo tuzabibona mu rukiko mwebwe tuba tugeza private Claudine ngwino twari bano bantu soma sa ngwino mwari bano bantu ariko fande mukora igishoboka cyose ndeka itabi n'ukuri ngiye ndumva n'ababaye ibyo ngibyo tuzabivuganaho mwagejeje imbere y'urubanza mwe mugiye private mwari bano bantu bajya n'ahandi muri za giriyaje ureba hano ari giriyaje zimeze neza ndi kubona uyu nguyu afite imyitwarire ishobora kuba ashobora gutoroka ushyire ukwe ndiyo sa ni ukuri n'u Rwanda rwari rwanshize amafaranga nite ku muntu